Akanyaru ukinjira uvuye mu Burundi. Umuserebanya wo mu Burundi. Ngomba kurara nkumenye ko winjiye. Biryogo warayisobanurira, aravuga ati: "Se koko icyo gihe mbere yuko haba Biryogo nta nyito hagiraga?" Uwo nguwo yaraje avuga ngo biryo, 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 ashaka kumubaza ngo nabikura he, kuko yarabuze aho agira ate, aho arya. Mu Kanyarwanda gake gapfuye. Ye, undi rero kuko atari abizi, abuze ukuntu avuga ngo biryo go go go, ni ukuvuga ngo biryo biri hariya, bisange hariya Nyamirambo. Kuva ku ngoma ya Kigeli Mukobanya haciwe iteka yuko hatazigera hagira ikindi kihakorerwa usibye kuhashyingura. Niyo mpamvu ubona kariya gace Yamaye. bimuri murambi marimbi gusa. Buriya hirya y'umusigiti, hakurya aho hari groupe scolaire bita Akumunigo. Yego, k'umunigo nibyo. Hariya Ndahazi. bahanigiye Abanyoro batagira ingano. Hitwa k'umunigo. Kubera yuko barwanishije intwaro gakondo zirashira. None Baranigana. Baranigana. Yampaye. Abanyarwanda baniga baca amazuru n'amano, Umunyoro agacanga akajya gutsata. Ubu se nawe uzi igisirikare? Cyane, ahubwo njye nagitoza ubu ngubu igisirikare cy'u Rwanda. Oya, ntabwo nabaye umusirikare w'ubu, ariko nagitoza. Igisirikare Turamutwara uri aho ngaho. Reka nkubwire isomo rizakubaho rimwe ni igihe Aye, azatu ntuzanege uretse iminsi. gato. Ntuzanege iminsi, Ndayiguteza. mbabarire. Tujye Ire. tugendana gake gake. Ire. Ntunege iminsi, mbabarire. Ndayiguteza aka kanya ubu tuvugana. Ndayisimbuka. Hari igihe umuhungu azaturuka hariya nigendera, wowe uri aho ngaho umaze imyaka 5 tuziranye. Yawe. Ubundi wowe uri iki, uri iki? Imboga mbi ntiziva mu nkono. Imboga mbi ninde? Ndi kumwe na Papa Cyangwe, screenshot z'amavideo ngo nambaye ubusa bazohereje Papa Cyangwe. Ndavuga ati: "Reka reka." Mu mutwe wanjye nahise mvuga ati: "Umuntu izi video, umuntu wagiraga access muri telefone yanjye ni Pazo." Ubwo Pazo niwe izi video uzitanze. Pazo mpamagaye nsanga yamborotse. Nibwo namwe nahise mbona live icicikanye, ndavuga ati: "Sizi video." Noneho njyewe izo video ntago mpakana ko nari nzifite, ariko mu mezi nari narazisibye muri telefone yanjye, mu mezi nk'atatu yarashize. Kumva ubwo Pazo we izo video yari yarazisevinze kuri telefone yiwe. Batangira kumwohereza n'izindi screenshot z'amavideo ye. Urumva umuntu telefone y'umuntu amabanga menshi aba arimo. Sanga telefone yafashe kopi ya telefone ayimurira muye, kubera ko YouTube no kumpostingira amavideo, email yanjye yari iri muri telefone ye. Yo. Ubwo Google Photos ya rero niyo ushyizemo email, ibintu byose biri kuri email bita amafoto ahita azaho. Ubwo Ndabizi. Ubwo bishatse kuvuga ko nyine kubera ko yari afite login za email zanjye, ibintu byanjye yari abifite. Nuko byagenze. Gusa ya mwana, tugarutse gatoya ku ufite impano irenze imwe. Oya, ibyo wibijyamo. Icy'ingenzi ni uko nawe iyo mpano ugifite. Oya. Iyo mpano nawe urayifite, nta muntu utagira iyo mpano. Natwe turasohoka ko turagenda hano muri Canada. Bantu banjye bo muri China, umuntu wakuzanye urabonye arirutse arasohotse, ubwo wagumye uririmba wataha ute? Ndetse ndambika mikoro n'abantu banabibonye, nakuyemo n'inkweto, nashatse no kuzifata n'intoki, ndavuga ati: "Byasa nabi bankamera." Ndangije bashyizemo ibirenge, mbona mwirutse, nanjye ndabakurikiye, narwo nashaka no kugenda rara. Yaraguwe, mupewe yaraguwe. Ahita nkupa, mfite akazi kenshi, turavuga. Yageze aramubwira ati: "Caca umuntu basi tumusobanuze, urandenze." Noneho ndadore kamubwira: "Uzi ko uri inyuma ntabwo wafungura, uri inyuma Ukoresheje ntabwo ikarita wafungura nyine. ukoresheje ikarita." Twe twari tumuri Ariko icyo imbere. gihe nari nkizi. Oya, wararize ngo turi ahantu harangana, ngo turamenya biragenda gute uwo muntu. Ukuntu byagenze tukigera aho ngaho iryo joro, nyine twe twarafunguraga. Umva Dumba, bibaye ngombwa Dumba yiyahura, ntabwo uri bubigaruze, ni ngombwa ko wiyahura. Ukeka ko iyo mpamvu wakiyahura yaba ari iyihe? Kubona icyo kintu cyatuma wiyahura. Nzindutse mu gitondo nkasanga ku isi nta gitsina gore gihari. Ni abanyamazitire.